nce bakunzi ba minisitari joye ndamumeze mute nkuko dusanzwe tubagezaho amakuru gatanu kuri gatanu reka amakuru yacu tuyahere mu mujyi wa goma aho umujyi wa goma bitangiye kugenda bivugwa ko amahoro umutekano ndetse n'ibindi byose byari byarabuze bitangiye kugenda biza bizamo gake gake ni mu gihe ibingibi bimaze gutangazwa aribwo mu makumyabiri na gatatu imaze kuhajarira ariko perezida gisekedi ntabwo yigeze bimwiyumvamo habe na gatoya ubwo yavugaga ko byanze bikonze umutwe wa emu makumyabiri na gatatu uzahara mu kugeze mu mujyi wa goma ko byanze bikunze zashakisha ubufasha bumeze ute cyangwa se imbaraga zidasanzwe azigaye ubundi muri uyu mutwe wa emu veteturwa ni mu gihe ibi ngibi byaje gutangazwa ndetse n'undi mugabo bajya bita christophe rutondoro uyu nguyu akaba ari minisitiri w’umubanyi w'amahanga uyu nguyu akaba afite ubugome budasanzwe ndetse akaba ashaka kuzarindimura umutwe wa emu makumyabiri na gatatu ariko bikaba byaranze kwanga tutiba kunzi ba na TV nta kindi mwe musabwa ni ugukora saboni cyangwa layike sheya komenti ahasiga ubundi tukagenda na tankwatsani utibagiwe gukanda kuri ka kazogera ahasiga ubundi tukimenyera amakuru twibeye mu rugo mu yandi makuru tugiye kubagezaho no uko ubu kuri izi sa ibintu bikomeje kugenda biba nzamba cyangwa se akarushyanzamba nakubwiza ukuri hehehe ibintu byakomeye mu mujyi wa kicaza aho abaturage cyangwa se aho abapiloti ndetse n'abasineyipa benshi cyane bari basanzwe barinda perezida giseke ko byanze bikunze batangiye gusubiranamo ndetse bamwe bari bafite amapisitori hirya no hino akikije umubiri wose ko habaye akaduruva gakomeye asigaye ubundi bagakozanyeho n'umutwe wa emu makumyabiri na gatatu wakwibaza impamvu umutwe wa emu makumyabiri na gatatu usanzwe noneho wakaririje umurego tutibakunze nk'uko dusanzwe tubagezaho aya makuru n'uko ubungubu kuri izi saha ayandi tugiye kubagezaho tugiye kuyakesha umunyamakuru wacu uherereye mu mujyi wa Kinshaza ndetse akaba asanzwe atuye mu mujyi wa goma nk'uko rero bisanzwe tubagezaho aya makuru n'uko noneho inkuru yaje gusohoka mu burasirazuba bwa kongo n'uko ubungubu ibintu byaje gukazwa umurego ndetse mu makumyabiri na gatatu ikaba yabashije guhabwa gasopo n'igihugu cy'ubufaransa bayibwira ko byanze bikunze igomba kuzagira icyo ikora ndetse n'icyo igomba kureka ahasigaye ubundi nabo bakabemerera amasezerano baba barahawe shuti bakunzi ba misita joyinda aba emu makumyabiri na gatatu ubwo ubufaransa bwatangaga agasopo ku gihugu cy'u rwanda ndetse n'igihugu cya uganda ko bitagomba kuzafasha uyu mutwe ari nayo mpamvu aha bari kubona sapote yo kugira ngo babashe kuba baganza ndetse ubutegetsi bwa perezida giseke di bube bwavaho ariko emu makumyabiri na gatatu haba hirya no hino bakoresheje inzira zose kugira ngo babashe kuba bahirika

mu makumyabiri na gatatu bagomba kuzayemerera amasezerano yose baje kuzagirana ariko ibi ngibi byose bikaba byaraje kuba ibyo gusa bakunze rero nk'uko dusanzwe tubagezaho amakuru gatanu kuri gatanu umwebwe nta kindi musabwa nugukana kuri ako kazu ajya kugira ngo buri kiganiro cyose twa inze kiye kibageraho abacanu gatanu ni wa mwana wa nyumusamariya utarasamanywe icyaka ndetse ubungubu aho kuri izi saha ibintu bikomeje nzamba. ni mu gihe igihugu cya uganda ndetse n'igihugu cyurwanda gikomeje kugenda hirya no hino ko ari cyo gifasha m makumyabiri nagatatu ariko byose bikaba ibyo e, busa bakunzi ba m joind nkuko dusanzwe tubagezeho ayo makuru ntakubwiza ukuri nimba urebye ikiganiro kikaba kiuryye cyangwa se ukumva urakire ukumv ukiyaanie basha kugira mugenzi wawe nawe abashe kwimenyera amakuru yuko twese nao ariko tuba tuyazi atanu kuri aanu kubwiza ukuri nimba muba muna dukeneye mwadusanga ku mbuga nkoranyambaga zose kuri fesibuke nishimiye umwana fawuduwalidi cyangwa se misita joyinda ariko utibajya no kuri ayigi nawo ni misita joyinda uhita uhasanga iporofayire yanjye ifoto ndetse ahasigaye ubundi tukagenda na cumi na kwa cumi abakunzi ba Mr joyinda ngenzi koko mbemera gatanu kuri gatanu ndetse mudahari nta kintu twageraho ndetse duhari ku bwanyu ari nayo mpamvu duhora tubashimira abakunzi rero nk'uko dusanzwe ku materi zanyu zirakenewe ndetse kimwe nk'uko nako materi yanyu ni imwe tutajya dusoma bitewe ni byiza mugenda amutugirira reka tubashe kubagezaho ayandi makuru yo mu gihugu cya congo n'ubundi nta hantu turajya ni muri congo gusa tukiri ubwo mu mujyi waba ukuwavu noneho ibintu byaje kwambikwana ndetse hakaba urufaya rw'amasasu menshi cyane atigeze abaho muri iki gihugu cy’u Rwanda muri iki gihugu cya congo muri iki gihugu cya congo ubwo ibintu byari bimaze kugenda biba ikibazo gikomeye cyane rero bakunzi nkuko dusanzwe tubagezaho aya makuru nababwiye ko kunza agenda abagezaho ku gihe natwe kimwe nkuko mukomeje kugenda mudutera sapoti cyangwa se mu nzira zimwe cyangwa se mu zindi ariko reka tubashe kuba twabagezaho izindi nkuru zikomeye nkuko rero dusanzwe tubagezaho aya makuru nuko noneho ibintu bikomeje kugenda bibagatereranzamba ku mutwe wa nyashyamba nyinshi cyane efu gihehere cyangwa se nyatura za waziklenduzi ngizi akaba ari ingabo zisa akaba ari nyeshyamba zisanzwe zikorana n'igisirikare cya farides ariko perezida gisekecirombo akaba yarakomeje kugenda bihakana mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi uyu mugabo n'umugabo ukomeje kugenda garagaza amateka ndetse akaba akomeje kugenda yigaragaza uko atari ariko byose bikaba bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane ni mu gihe abaturage bamwe nabamwe bakomeje kugenda bagaragaza inabi cyangwa se ibindi bitari byiza ariko byose bikaba bimaze kugenda bihindurirwa ambateka ubundi nta gituma iyo mu makumyabiri na gatatu itaba kubitera kasizo ndetse ikabasha kubaganza ndetse ikabasha no kubakubitira ahababaza cyane ni mu gihe museveni uyunguyu akaba ari umuperezida ukomeye cyane ariko bikaba bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane hamwe na hamwe aho baturage bari kugenda bavuga ko byanze bikunze ibindi biri kugenda bigaragaza amateka atari meza ariko igihugu cya kongo bakaba bari kuvuga ko uko ni amahoro kizigira kiryamo mu gihe bataragirana ibiganiro kimwe nk'uko na emu makumyabiri na gatatu yabashije no kwandika n'urupapuro ikarusinya ikavuga ko bikavuga ko byanze bikunze emu makumyabiri na gatatu ari igihe izaza gukenerwa emu itakibikeneye ariko nayo ikazabajyana sinya asigaye ubundi nabo bakiyishyurirane mu gihe ibi ngibi bikomeje kugenda bivugwa ndetse perezida gisekirari kugenda yiyambaza ama amahanga hirya no hino ko ibintu bikomeye kandi bigiye gutangira gufatirwa ingamba zikomeye cyane zitari nziza ndetse aho abaturage bamwe na bamwe bari kugenda biyambaza amahanga ko babasha kubazanira amahoro kugira ngo basubire mu mutekano hamwe n'ibindi bihugu bisanzwe rero reka tubashe gusoreza amakuru hano yari Mr joyinda kimwe nk'uko aya makuru asanzwe agera kuri Mr joyinda TV rero cyawe cyawe